Ndi Ndindahiro Valens papi. None nzi umuntu, nzi umuntu wacuranga ko kantu. Urakoze man, uradususurukije kabisa asante. Unanyuhuza igitaramo. Ni ukuvuga ngo urahatwite. Kandi hari abandi bantu benshi ibyo aribyo byose babikurikiranye babikunda nkanjye. Ura hari abandi bantu ususurukirijemo nyine muri make. Amahoro y'Imana mwebwe mwahisemo gukurikira BTN TV muri mu bice bitandukanye by'igihugu cyacu abadukurikiye muri ku migabane itandukanye wibuke ukande subscribe ugiye no hirya kukazogera hirya naho ukande impamvu zabyo no kugira ngo ibiganiro tubategurira ndetse n'inkuru zitandukanye zazindi ngiye nkagukurira handizwe mu rwanka nakana ujye uzibona zikimara kujya ku rukuta rwacu uyu munsi naje mu ishusho ya showbiz mwari mumenyereye muri sankuru zahari ariko noneho nange naje kuri uyu munsi melody yashyizeho dread naje nambaye fime noneho nabasaniye undi melody amahoro ngizo nkuru zikura he mu rwanka nakana bayi resi bitusaba guhiga cyane wa mugabo ewa njya mbibona akazi kose wowe wagakoze byemeze neza n'amahoro ndashima uwiteka ewa muri iyi minsi ndabona kabisa ibintu ni neza ibiro byiyongereye nyine ariko ntaribi numva nakanya mu minsi iri imbere ni ka gasporo narindiri six pack nkahita nimanukira narindiriye ko nabona rokiritoma kuri ntuza kuri yanya kuyanza akangiza amashusho ebana mbona urutonde rurahamagawe ndiwe ndavuga nti buri abasanga Imani gufashe umuntu gukoresha batari kuri interview uweze ntago ufashwe neza Fashwe neza. Tujyorerere. Ariko buri ano kiritoma. Uzagafaranga ka kiritoma ariko tukaba katari kumushaka. Oya, kubera nyine ko nabonaga hano uhagaze neza kandi rino kubikora neza. Yego. Nanze kuderanjaho gake. Okay. Nageze ngo buriya tu wasanga umusaruro mpinga amasaka nkeza intagara se. Mu rwanka nakana. Mu rwa Bira kubona inkuru biravuna ndabizi ku buryo mbona mbaye umunyamakuru byaba ari insazi kugera ku muntu kamaza ngo mwiriwe utazize urumva mbibona ko bigoye n'abantu ahubwo batuye babimenye bamenye ko nyine akazi kanyu njyewe ndabizi ko kagoye ebana namwe mugiye mubireba niba gusabye ngo ukande hano uhakande kabisa kandi bani bakande subscribe mufashe ngo bakabyara munabare mwitabara pe kabisa so anga turi kumwe na Bruce Melodine ibumoso bwanje hari umwana w'umukobwa ariko nawe rika mwakire ni mukuru ntaza kukubaza ngo se uramuzi cyangwa se nababwire impamvu bimeze bite bimeze neza kabisa bimeze imana bonke bakwita uwise imana bonke mu rugo ni hehe Rwamagana muhe murenge n'akarere ni Rwamagana ubwo murenge wa Muhazi kagari ka Nyarusange Ndoto zawe ntago aribwo bwa mbere nge nawe tuganiriye waravuze nzi Bruce Melody Bruce Melody nizi mpamvu ya mbere nuko Bruce Melody nyine ku na okay naranagira ni na Kigali naho ngaho nabaga barabimbwiraga tari gusa n'umuntu witwa Bruce Melody sha tuzagerageze kabisa muhure nibwirana kumenye uko murasa rwose ubwo yo nanye ndavuga ni nanye ngomba kugerageza buryo kituzahura none uyu munsi nyine nanezerewe cyane kuba namubonye Bruce Melody wamufata gute kuri ubu bwo kuba muhuye ubyakiriye ute kuri namufataga nyine numvaga ari umuntu Mbuga ati ngiye nago nahura n'abantu baciriritse. Ariko nyine ariko nyine kuri iyi nshuro yigaragaje neza kuba yemeye ko duhura tumva ari byiza cyane kandi nanezerewe. Mwifatanya agafoto se?
turagafata. Uyu ni umuntu wawe w'amateka mu buzima. Cyane rwose. Kuri ku mutima kaka mwanya wumva wabwira Bruce Melody none ari kumwe. Turi kumwe. Ashizivu. Amagambo narashize. Amagambo narashize. Uravuga uti kuba nawe guhura na Bruce Melody ngo kuba ndi umuntu uciriritse ahura ubundi abahanzi cyangwa ibyamamaro bifata. Ibyamama nyine mba numva ari abantu. Nk'umuntu uzi wari umaze nk'igihe kingana iki uza kuba wahura na Bruce Melody? Hashize igihe kinini cyane. Kinini cyane. Imyaka ingahe wabyifuje? Imyaka ingahe? Imyaka nk'itatu mbyifuza. Ariko kuri iyi nshuro 2020 birakunze. Ubu kuvuga ngo iyi miseve yawe itazigera yibagirana cyane kabisa. Urogira ijambo basa Bruce Melody nonanga anagusubiza unamubwira icyo wafite ngo no usibye kuba musa ku ruhande rwa mufata ute mu bahanzi bw'ufanane. Mu bahanzi urumva nta wundi nafana atari Bruce Melody. Harakaririmbo ke wabuzi ni twinshi mba muzi wabuzi cyetse turirimbanye. Muririmbanye? Ushaka kumuririmbanye iyi nujye nkinisha. Nujye nkinisha rimwe kabiri atatu Bruce Melody twagiye akaririmbo ni ntujye buriya y'abantu benshi babonye ikintu umubare munini w'abantu bakabona ikintu bakakivugaho byanze bikunze biba ari byo nuvuga ngo ubwo abantu umubare w'abantu renze umwe akamubwira wa kabiri wa gatatu nuvuga ngo byanze bikunze ako kantu kaba karimo kandi ntagara ubwa mbere mpuye n'umuntu dusa ariko buri gihe iyo mpuye n'abantu nyine ntago wari wahura n'umuntu musa nge ntawe ntago biba bisanzwe nyine ntago biba ntago ari ibintu bisanzwe bimeze gute se bimeze nko guta amafaranga ukongera ukayatora ni bya bintu nyine umuntu atabasha kubona ukuntu asobanura wa mubare w'amafaranga wataye akaba ari wongera ugatora ubundi se ni ibintu bitangaje. Bruce Melody nyirizina avuka he? Njyewe mvuka i Kanombe muri Kicukiro. Muri Kicukiro akarere ka Kicukiro. Heza uyavuka mu karere ka Rwamagana. Papa ntago mbuzi. Mbuzi na papa ntayo nzi. Papa ntago ugeze uragira mu gihe ushobora kumumenya? Oya. Kuko abaturanyi babyara n'abana basa i Kanombe na ariko burasa ari nka birometero nka bibiri birimo Rwamagana ni nk'iminota nka 45 muri iki gihe nyine kandi abanyarwanda ba kera bajyaga bajya guhinga no mu Bugesera bagiye n'ibirenge bari basanga ntawamenye. Yakovyeviye yari umunyamugi yari umuntu nyine w'umusirimu ntabwo yigeze ahinga imigende. Aya ntabwo twumva ko yaba yaragiye gukodesha imirima. Urumva urumva ibyo byo ni ibindi bindi ntagari deal umuntu aba yakinjiramo gutyo. Yego. Ya ariko nyine ni sawa nyine kubona umuntu ukabona nyine kugashusho urakabonye. Yavuze ati maze igihe kingana n'imyaka isaga itatu nifuza guhura. Ni ukuvuga ngo nabonye video mwari mwarakoranye reka mbere nari nayibonye. Yego. Ariko none bino bintu ntabwo bimeze umuntu yabona bisobanura biba bitangaje nyine. Ni bitangaza. Kuri ubu murahuye aravuze ati Bruce Melody numvaga ko ari ibintu bidashoboka usibye kubyumva mu nzozi nkanabyifuza ko bitazaba ariko kubw'amahirwe turahuye. Ku ruhande rwawe wowe ukurikije imyaka gushatse hari umufana wigeze kuguha umufuka w'ibirayi Musanze. Uragumanukana ikigari aho gutube icyumweru kigiye kwihirika ntashye none uwe muhuye yarabyifuje uriya ntuzakine n'ibiryo. Ku bitugu
Uyu rero uyu duhuye yarabyifuje kandi ntagari abantu benshi bagira abantu babakunda uretse wenda nibyo ngibyo bivuga ngo turasa akaba nakunda akazi nkora cyangwa se akunda nanjye ubwanjye buri gihe nyine ni ibintu ntajya mbasha kwakira cyangwa ngo mvuge ngo narabimenyereye ni ibintu bisanzwe iyo mbonye hari umuntu nkunda hari nigiye mba nibagiye ko ndi umuhanzi hari gihe nyine umuntu abari muri shugurize akibagirwa iby'inyuma umuntu nawe yaragusimbukiye urumva ndatungurwa nyine buri gihe nta na rimwe ndabona abantu bankunda ngo numve ari ibintu bisanzwe kuko ntago bakunda abantu bose rero ni iby'agaciro ndanabyishimiye cyane kuba nahuye nawe ikindi ntago nta muntu buriya uciriritse nyine ubaho kuko iyo nyine iyo turwaye twese hari ahantu bakura imyenda agashinge ngo cyangwa bakagukubita kanini twese turanywa imiti iyo ugize ikibazo turapfa urumva wenda icyo tuba turushanwa ni ubushobozi muri icyo gihe kandi nabwo nta muntu wakwiheba kuko ntiwamenya uko ejo bizagenda rero ku ruhande rwanjye nta muntu uciriritse ubaho buriya tujya tunaciringanye n'abantu bose nyine naribi nkwakira ukuje ntabwo mbega numva na bugo ngo hari abantu ngo hari icyiciro cy'abantu runaka tutahura reka ntabwo bibaho nundi rero nundi wabyumvaga gutyo niba unkunda wenda tukagira nk'amahirwe yo kugira aho duhurira ariko ntabwo babyoroshye ntabwo buri minsi yose bari sande hari nk'igihe ukubitana n'umuntu ufite shida cyangwa wumva nyine waramutse nabi ugakwepa wenda kugira ngo mutavugana nabi kuko hari abafana nyine bahita bavuga ngo ngo dore ukuntu kingana abo bantu nabo babaho nyine kandi ntabikorane ntabikorana urwango cyangwa ngo binyusi urumva rero umuntu wese unyegereye mu buryo bwiza turavugana kabisa nk'abantu banzi barabizi so hari akaririmbo yifuje ko mwaririmbana mbere yuko nza kukubaza ku kijyanye na bamwe mu bahanzi cyangwa se na bimwe mu byamamare hariho aba bifuza kuba bahura n'ibyamamare runaka ariko uwo nguwo wifuzwa kuba yahura nabo akavuga ati reka nta mpamvu yo kwigaragaza ubutumwa wabagenera mbere yuko wenda tugera kuri ubwo butumwa wabagenera reka tubanze dufata akanya tumuririmbane ka karirimbo yifuje nkimara kubimenya naraturitse ndaseka ibineza neza ibyishimo umunezero birandenga binyuzura umutima ndatanga burya hari byinshi ubarusha so serious so sexy baby so strong enough amazing oh yeah chika chika ariko iyo abantu baza gutunga no kuririmba nari gukora iki melody bari gusabiriza nari hirinze ariko byahanduka ariko ntabwo ukora ibiganiro byiza ukora ibiganiro byiza ku buryo nkunda ka kantu nkavuga ngo ndahiro igita winjira nko mu nkuru yanjye wenda nk'ikibazo cy'abaturage ntabwo nabasha kukwigana ariko akamujya uvuga nyine uri gusoza ewana karankorera byatari ahubwo kadukore byari ibyishimo ntasubirwaho hagati y'umuturage uvuka mu karere ka Rwamagana ubwo yahuraga na Bruce Melody uvuka mu karere ka Kicukiro ngo nyuma y'uko yari yarifuje ko bahura nyamara imyaka ikaba yari ibaye itatu inzozi ze zitari zakamubera impamo ubwo yakirwaga na BTN TV ku ruhande rwe yavuze icyo avuga ngo kubera yuko amagambo yamushiranye ivuga Bruce Melody avuga ko yanenze bamwe mu bahanzi cyangwa se bamwe mu byamamare byanga guhura nabo bashaka ko bahura aha yatanze inama avuga ko abahanzi bagomba kwicisha bugufi ndetse n'ibindi byamamare ku ruhande rw'uyu mukobwa uvuka mu karere ka Rwamagana ariko akaba aba muri Kigali kubw'amaramuko yifuza ko Bruce Melody yagira icyo amufasha kugira ngo arusheho gutera imbere mu guteza imbere ibijyanye n'ibyo akora tutari twamenye BTN TV mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valence Papi
noneho nzi umuntu nzi umuntu wacuranga ako kantu. Urakoze man, uradususurukije kabisa, urasanti. Unanyuhoza igitaramo. Ni ukuvuga ngo uratwite. Kandi hari abandi bantu benshi ibyo aribyo byose babikurikiranye babikunda nkanjye. Ura hari abandi bantu ususurukirijemo nyine muri make. Yeah. So Melody. Yes. Reka mbanze mbaze uyu mwana w'umukobwa icyakora muri Kigali. N'icyifuzo yifuza kuri Melody. Na uraza buri uraza guhita udusubiza. Tunacutse tunagushimira kanyu duhaye buri ya kanya kangana gutya kumushora mari kumuhanzi abari ikindi kindi turagira utubwire kuri Melody ukora iki mu busanzwe muri Kigali mu busanzwe nkorera ara ku muhima incuruza miti yo kaisa incuruza miti okay icyo umva wifuza kuri Bruce Melody numushora mari afite ikigo gikomeye cyane umva gura na gutya birahagije cyangwa hari icyo wifuza kuri Melody Muri ubwo bushamari bwaza demakazi. Okay. So asanzwe akora akazi ko gucuruza mituyu mu mujyi wa Kigali, ni umwagenti w'amakampani acuruza ama mituyu, ntago nyivuga ngaha ntayamamariza itampaye ako akazi. Ariko aravuze ati Bruce Melody kuva ari umushoramari afite ikigo cy'itangazamakuru ati yanampa akazi. Melody ibyifuzo by'uyu umwana w'umukobwa umufana ukomeye noneho binavuga ko anavuga ati bambwiraga ko tugize amahirwe yo guhura hagiye gukorwa iki kuri icyo ni kuvuga ngo ubwo birangiye duhuye turaza guhana amakontakt ampe telefone nimero ze za telefone nange muhi zange ubwo ibikurikiyeho rumva ntago ari byo ku expose hano nyine ngo mvuge ngo runaka kureru runaka kingi iki cyane cyane ko ngende njya byo bikora ucece atari imwe bya ntuzo ari ndabizi byawe n'ubuce rumba turamenyanye ubwo tumenyanye noneho biraza koroha ntago birubwongere kumera nka kera ngo noneho nibazana bimubwira azababwira ati hey turaziranye n'umuntu twahuye dore turavugana dore nguye sibyo naho ibyo kugira icyo mufasha byo ndumva ari byanje nawe nta singomwa ngo bipfa ntago ari ngombwa ko byajya ku Karubanda ya turagushimiye cyane akanya waduhaye asante sana namwe murakoze yari Bruce Melody ikigali so nawe reka tugushimire cyane nizere ko buriya amata byaya amavuta cyane rwose So turabashimiye cyane mwebwe mwahisemo gukurikira YouTube channel ya BTN TV ngenera Ndahiro Valence Papi wibuke nyamuneka untabare witabara ukande subscribe nakakazogera ko ku ruhande na comment izaba nziza nta nimwe nzasiba ariko umusanzu wanyu ntagara ubusa turabakunda cyane rikamubwire ngo bye bye